Iyo potassium yabaye nkeya, nayo ishobora gutera constipation, kubera yuko mu mara naho haberamo absorption cyangwa se igogora ry'imyunyungugu irimo na potassium. Iyo yabaye nkeya rero, birumvikana ushobora kubura amazi ahagije mu rura runini, bikaba byatuma ugugara cyangwa se ugira impatwe, ukaba warwara constipation. Kugira ngo wirinde iki kibazo cya hypokalémie cyangwa se kubura kwa potassium mu mubiri wacu, rya indyo yuzuye ikungahaye cyane cyane ku mboga, kuko arizo dusangamo cyane cyane kurusha n'ibindi navuze potassium. Rya imboga n'imbuto, uraza kuzisangamo potassium ihagije. Umuntu utarya imboga n'imbuto bihagije, birumvikana ko nawe aba afite ibyago byo kugira potassium iri hasi. Ni byiza rero kurya imboga n'imbuto, cyane cyane mu gihe wibonaho ibyo bimenyetso, kugira ngo ugabanye cyangwa se uvure icyo kibazo cyo kugira potassium nkeya.